umuntu wizera Imana, umuntu wiringira Imana, afite ikindi kintu agendana wowe utazi cyitwa ijambo ryahanuwe. Umuntu wizera Imana, abantu basenga bafite ikindi kintu kibiringiza, bafite ibindi byiringiro, bafite izindi mbaraga zibakomeza, ni ijambo ryabavuzweho. Duhura n'ibiduhungabanya nk'abandi bose, ariko ntiduhungabana kuko dufite ijambo ryatuvuzweho, ijambo ryahanuwe. Ngo nyamara rero dufite ijambo ryahanuwe ngo kandi rirushaho gukomera. Haleluya. Uko twizeye Imana, ibyo Imana tuvuze birushaho gukomera. Uko twiringiye Imana, uko dusenga, ijambo ry'ubuhanuzi dufite rirushaho gukomera, gukomezwa muri twe. Ndashaka kubikumvisha neza. Nubona umuntu usenga, ujye umwitondera kuko afite ibimuranga biruta ibyawe. Afite ikimutera confidence kiruta icyawe. Njye nfite irangamuntu, niyo ngenda mu mahanga ngenda na passport. Passport y'igihugu yanjye, passport y'igihugu cyanjye intera confidence y'uko ahondi nemewe uko nahinje mu buryo bwemewe n'amategeko. Embassy y'igihugu cyanjye aho iri, ngize ikibazo nayigana ko mfite passport y'igihugu cyanjye. Izo confidence nazigenda n'ahondi, ariko hejuru ya passport, hejuru ya confidence y'uko ndi umuturage w'igihugu cyanjye, mfite izindi confidence y'uko ijuru rinzi, hari ijambo ryahanuwe ngendana naryo. Hari abagore badasanzwe muri isi bafite ijambo ryahanuwe ku buzima bwabo. Hari abagabo badasanzwe muri isi bafite ijambo ryahanuwe ku buzima bwabo. Hari urubyiruko rudasanzwe muri isi bafite ijambo ryahanuwe ku buzima bwabo. Abo baturanye n'abandi ariko bafite ibidasanzwe. Aho ugenda hari abantu badasanzwe muhura, bambaye nkawe, barya nkawe, bavuga nkawe, ariko bafite ikindi kintu kidasanzwe. Bafite ijambo ryabavuzweho, bafite ijambo ryahanuwe ku buzima bwabo. Shalom, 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 shalom. This is Rwaitare Show. Ndagushuje aho uri hose, ugubwe neza. Uyu munsi ubone igitangaza cy'Imana. Iki cyumweru ubone igitangaza cy'Imana, uku kwezi ubone igitangaza cy'Imana, uyu mwaka ubone ibitangaza byinshi by'Imana. Kuki ntangiye gutyo? Nuko dufite Imana ibitangaza. Yobu 5:9 ijambo ry'Imana rivuga ngo niyikora ibikome bitarondoreka n'ibitangaza bitabarika. Yobu 5:9 niyikora ibikome bitarondoreka n'ibitangaza bitabarika. Uyu munsi ubone ibitangaza by'Imana, iki cyumweru ubone ibitangaza by'Imana, uku kwezi ubone ibitangaza by'Imana, uyu mwaka ubone ibitangaza by'Imana. Petero wa mbere cye cya 19, Petero wa kabiri 1:19, Petero wa kabiri 1:19 avuga ngo nyamara rero dufite ijambo ryahanuwe rirushaho gukomera, kandi muzamukoze neza nimuryitaho, kuko rimeze nk'itabaza rimurikira ahacuza umwijima, rigakesha ijoro, rikageza inyenyeri yo mu ruturuturu izabandurira mu mitima yanyu. Petero wa kabiri 1:19 ngo nyamara rero dufite ijambo ryahanuwe rirushaho gukomera, cyangwa rirushaho gukomera. Haleluya. Ndashaka ngo umuntu wizera Imana agendana n'ijambo ryahanuwe. Umuntu wiringira Imana aba afite ijambo ry'Imana ryamuvuzeho, nibyo birayise ngo ni ijambo ryahanuwe. Reka nonye ngusubiremo. Umuntu wizera Imana, umuntu wiringira Imana, umuntu ukunda Imana, umuntu usenga, atandukanye n'udasenga, atandukanye n'utiringira Imana. Uwo abantu biringira Imana, abantu basenga Imana, abantu bizerera mu Mana, bagira icyo bita ijambo ryahanuwe ku buzima bwabo. Ntabwo bagendana ibyangombwa bya rusange. Naho nicaye mfite irangamuntu, ngira na passport, ariko njyewe ureba jya ukubwira, ntabwo ngendana na passport gusa, singendana irangamuntu gusa. Nk'umukristo, umuntu wizera Imana, ngendana n'ijambo ryahanuwe. Abantu basenga, abantu bizera Imana, nuzajya ubabona ujye umenya ngo ntibafite amarangamuntu gusa, ntibafite amapasiporo gusa, bafite ibindi byangombwa biri special byitwa ijambo ryahanuwe. Ngo nyamara rero dufite ijambo ryahanuwe. Umuntu usenga, umuntu wizera Imana, agendana ijambo ry'ubuhanuzi mu buzima bwe, agendana isezerano ry'ubuhanuzi mu buzima bwe, agendana ikindi cyangombwa kimuhumuriza, kimukomeza, ni ijambo Imana yamuvuzeho. Nibyo birayise ngo ni ijambo ryahanuwe. Petero wa kabiri 1:19 ngo nyamara rero dufite ijambo ryahanuwe. Haleluya. Abantu bafite ijambo ryahanuwe bakomere cyane aho bari. Nawe utizera Imana wakwizera Imana ukakira ijambo ry'ubuhanuzi. Nawe utiringira Imana wakwiringira Imana ukakira ijambo ryahanuwe.
tunezerwa kubwa ijambo ryatuvuzweho, dutsinda kubwa ijambo ryahanuwe ryatuvuzweho, tunezerwa twishima, tugira ibyiringiro bidatewe nuko tubayeho uyu munsi, bitewe n'iki Imana yatuvuzeho. Iki Imana yatuvuzeho, iki Imana ituvugaho, nicyo kitubera icyangombwa kushirangamuntu dufite. Wofite ibyangombwa leta itanga, ariko dufite ibyangombwa leta itanga tukajya n'irindi jambo ry'ubuhanuzi ijuru rituvugaho. Umuntu wizera Imana, umuntu wiringira Imana, afite ikindi kintu agendana wowe utazi, cyitwa ijambo ryahanuwe. Muri Rukama inkuru ngo uyu mugabo bita Simeyoni, ngo Simeyoni uwo ngo yarabwiwe n'umwuka w'Imana ko atazapfa atabonye Kristo, Kristo umwana w'Imana. Iyo nkuru muri Luka. Nisi yararimo mu gihugu yararimo, yafite ibyangombwa bimuranga nk'umuturage w'igihugu. Ariko nyuma y'ibyo yarafite ijambo mwuka yamubwiye, yarafite ijambo yabwiwe n'umwuka wera, yarafite ijambo ijuru ryamubwiye ngo ntabwo azapfa atabonye ivuka rya Kristo, atabonye Kristo umwana w'Imana. Abo bangana barapfuye we ntiyapfa kuko afite icyo yamuvuzweho. Abo bangana baratsinzwe we ntiyatsindwa kuko yarafite ijambo ryahanuwe. Haleluya. Umuntu wizera Imana, abantu basenga bafite ikindi kintu kibiringiza, bafite ibindi byiringiro, bafite izindi mbaraga zibakomeza, ni ijambo ryabavuzweho. Duhura n'ibiduhungabanya nk'abandi bose, ariko ntiduhungabana kuko dufite ijambo ryatuvuzweho, ijambo ryahanuwe. Ngo nyamara rero dufite ijambo ryahanuwe ngo kandi rirushaho gukomera. Haleluya. Uko twizeye Imana, ibyo Imana tuvuze birushaho gukomera. Uko twiringiye Imana, uko dusenga, ijambo ry'ubuhanuzi dufite rirushaho gukomera, gukomezwa muri twe. Ndashaka kubikumvisha neza. Nubona umuntu usenga, ujye umwitondera kuko afite ibimuranga biruta ibyawe, afite ikimutera confidence kiruta icyawe. Njye nyifite irangamuntu, niyo ngenda mu mahanga ngenda na passport. Passport y'igihugu yanjye, passport y'igihugu cyanjye intera confidence y'uko ahondi nemewe uko nahinje mu buryo bwemewe n'amategeko. Embassy y'igihugu cyanjye ahiri, ngize ikibazo nayigana ko mfite passport y'igihugu cyanjye. Izo confidence nazigenda n'ahondi. Ariko hejuru ya passport, hejuru ya confidence y'uko ndi umuturage w'igihugu cyanjye, mfite izindi confidence y'uko ijuru rinzi, hari ijambo ryahanuwe ngendana naryo. Hari abagore badasanzwe muri isi bafite ijambo ryahanuwe ku buzima bwabo. Hari abagabo badasanzwe muri isi bafite ijambo ryahanuwe ku buzima bwabo. Hari urubyiruko rudasanzwe muri isi bafite ijambo ryahanuwe ku buzima bwabo. Abo baturanye n'abandi ariko bafite ibidasanzwe. Aho ugenda hari abantu badasanzwe muhura, bambaye nkawe, barya nkawe, bavuga nkawe, ariko bafite ikindi kintu kidasanzwe. Bafite ijambo ryabavuzweho, bafite ijambo ryahanuwe ku buzima bwabo. Haleluya. Ngo nyamara rero dufite ijambo ryahanuwe. Petero wa kabiri 19. Nyamara rero dufite ijambo ryahanuwe, turarifite turagendana. Haleluya. Ibimungabanya ntibibura, ariko nkomezwa n'ijambo ryahanuwe ngendana. Hari iki Imana yavuganye nanjye, hari iki Imana yamvuzeho, hari iki Imana yavuze ku rugo rwanjye, hari iki Imana yavuze ku muhamagaro wanjye, hari iki Imana imbwira ku manywa na nijoro, buri mwaka, buri kwezi, hari iki Imana ivugana nanjye, hari iki Imana ivugana natwe abasenga, abantu dusenga, abantu twizera Imana, dufite ijambo ryahanuwe ngo rirushaho gukomera. Ndakwifuriza aho muri gihe kwegera Imana ikagugira iki kuvugaho. Njya nkunda kubwira abantu ngo iyi Imana idashaka kugira ikikora, yirinda kugira ikivuga. Imana idashaka kugira ikinkorera, yirinda kugira icyo insezeranya. Imana idashaka kugira ikikora huri, yirinda kugira ikihavuga. Ariko dufite Imana ivuga. Dufite ijambo ryahanuwe ku buzima bwacu, dufite ijambo ryahanuwe ku bana bacu, dufite ijambo ryahanuwe ku ngo zacu, dufite ijambo ryahanuwe aho tugenda hose. Nibyo dutera self confidence. Hejuru ibyangombwa leta iduha, twebwe abizera Imana dufite ibindi byangombwa byitwa ijambo ryahanuwe. Haleluya. Icyama ukaba umwe mu bafite ijambo ryahanuwe. Nawe wakwizera Imana ikaguha ijambo ryahanuwe, nawe wajya mu bizera Imana ukagendana ijambo ryahanuwe. Hejuru y'ibyo byangombwa ufite, hari ibindi byangombwa ukeneye muri iyi si biguhindura umuntu special, ni ijambo ryahanuwe. Petero wa kabiri 1:19. Nyamara rero dufite ijambo ryahanuwe rirushaho gukomera.
kandi ngo tuzadukoze neza nituryitaho twebwe abemera imana bize tugomba kwita kuki imana ituvugaho ngo kuko iryo jambo ngo rimeze nk'itabaza rimurikira hacuze umwijima iyo jambo ryahanuwe riratumurikira ritubwira itwereka direction ituduha guhitamo ijambo ryahanuwe ryacyo ukaryitaho riguha amahitamo rikubwira uko uhitamo rikwereka umucyo rigucira inzira rikujya imbere ngo rimeze nk'itabaza rimurikira hacuze umwijima rigakesa ijoro duhura n'ibihe bimeze nk'ijoro ariko ijambo ryahanu rikatubera itara rikatubera urumuri wowe utizera imana uzahura n'ijoro uzarigwamo ariko abizera imana tuhura n'ibihe bimeze nk'ijoro ijambo ry'imana rikaducishamo ariko rero dufite ijambo ryahanuwe reka ijambo nkubwiye mu minota mike cyane nawe ukeneye ijambo ryahanuwe wowe urifite rikomereho wowe urifite ryiteho rizarushaho gukomera rizarushaho kuguha ubuzima rizarushaho kuguha ibyiringiro rizarushaho kugucishaho rizarushaho guhesha breakthrough dufite ijambo ryahanuwe riduhesha self confidence dufite ijambo ryahanuwe ridutera kudatinya abarozi dufite ijambo ryahanuwe ridutera kudatinya crise economique dufite ijambo ryahanuwe ridutera kudatinya impanuka dufite ijambo ryahanuwe ridutera kudatinya iby'abandi batinya iyo ufite ijambo ryahanuwe iyo ufite ijambo ryakuvuzweho ufite ijambo imana yakuvuzeho bituma utinyukaho abandi batinya ugenda hejuru y'ibigenda hejuru y'abandi dufite ijambo ryahanuwe rirushaho gukomera rituma tudatinya abarozi rituma tugenda hejuru y'ibyo bakoze rituma dutsinda ibirozi rituma dutsinda abapfumu rituma dutsinda abacuraguzi rituma dutsinda imitego y'umwanzi satani ijambo ryahanuwe ridutera gutsinda satani ijambo ryahanuwe ridutera gutsinda abanyamatiku n'abanyamazimwe ijambo ryahanuwe ridutera gutsinda abanyeshyari iyi si yuzuye abanyeshyari ariko ijambo ryahanuwe urifite rimutera gutsinda abanyeshyari njye nta mpungenge ngira ishyari kuko mfite ibyanjye imana yavuganye nanjye ntiwantwara ibyanjye sinagutwara ibyawe umuntu ugira ishyari n'utagira amasezerano y'imana aba afite amasezerano y'imana aba ijambo ryahanuwe dutsinda ishyari tugatsinda abanyeshyari dutsinda abagome tukabagenda hejuru dutsinda crise economique dutsinda agahe kabi kaza nubwo twanya mu gikombe cy'icyucu cy'urupfu ntidutinya dufite imana dufite ijambo ryatuvuzweho nyamara rero dufite ijambo ryahanuwe ku buzima bwacu ngo rirushaho gukomera ngo rimeze nk'itabaza rimurikira hacuze umwijima ngo rikageza inyenyeri y'ututuru izabandurira mu mitima yacu Petero wa kabiri rimwe cumi n'icyenda ndakwifuriza kuba umwe mu bantu biringira imana iyi si ifite abantu biringira ibintu byinshi ariko harimo abantu bake bizera imana harimo abantu bake biringira imana ndakwifuriza aho nkurikiye nawe mu bantu bake bizera imana ube mu bantu bake biringira imana nawe uzagira ijambo ryahanuwe ku buzima bwawe ijambo ryahanuwe rituma amago yacu akomera ayandi asenyuka ijambo ryahanuwe rituma abana bacu biga ntibabe ibirara abandi bangirika ijambo ryahanuwe rituma ihamagaro yacu ibaho kandi dufesinga cyarengize igikomeye ijambo ryahanuwe rituma turya aho satana adashaka ko turya rituma twambara aho ubuzima busanzwe bwananiranye ariko ijambo ryahanuwe riratwambika ijambo ryahanuwe riratugaburira ijambo ryahanuwe riduhesha sikufi z'abana ijambo ryahanuwe rituma tubaho amahoro tubaho ntacyo twikanga kubwo ijambo ryahanuwe turi mu isi y'abagome turi mu isi y'abarozi turi mu isi y'abicanyi turi mu isi y'abagambanyi turi mu isi y'abanyeshyari ariko tukaba bafite ijambo ryahanuwe tubaho nk'aho turi muri paradizo ijambo ryahanuwe rituma ubaho mu mahoro rituma ubaho mu mudendezo rituma ubaho mu butsinzi wowe udafite ijambo ryahanuwe icyo ari cyo cyose kizakwica icyo ari cyo cyose kizakubuzabuza icyo ari cyo cyose kizakuyogera ariko ufite ijambo ryahanuwe bazakomera bivuga ngo abazi imana yabo bazakomera bakora iby'ubutwari abafite ijambo ryahanuwe abafite ijambo ry'ubuhanuzi abafite isezerano ry'imana abafite ijambo ryahanuwe bazakomera bakora iby'ubutwari imana iguha umugisha kandi kugira neza nawe wakira ijambo ryahanuwe Petero wa kabiri rimwe cumi n'icyenda nyamara rero dufite ijambo ryahanuwe rirushaho gukomera muri iyi si hari abantu badasanzwe bagendana ijambo ry'ubuhanuzi bagendana icyo imana yabavuzeho ndakwifuriza kuba umwe muri bo imana iguha umugisha mu izina rya Yesu.